ariko umushahara wa mbere badukase imesi itanu gamko twari dukozemo imesi mike nkoze imesi 10 ngo ni ya stage ese aho dukorera abo dukorera nabo babizi neza ko badukata iyo mesi nabo barayibakata mu kubishyura Sezerano za televiziyo zikuzanira amainterview adasobanutse ngo harimo ibishegu n'ibindi byose sezera ibyo byose kuko Ibendera TV iyi ni isakaza amashusho ikaba televiziyo ikorera kuri YouTube ikuzanira ibiganiro byose bishoboka Ibendera TV nyaruka nyaruka udasanga abandi bamaze kugerayo bakagutanga iby'ubwenge ibiganiro hirya no hino abahanzi ndetse na comedy ibiganiro amainterview ndetse kandi urajya usanga ni shampo ry'Imana ibyo byose nukugera yo gusandikamo Ibendera TV maze ukore subscribe like na comment ukomeze unezezwe na byinshi bashyiraho kuri Ibendera TV Ibendera TV ihuriro ry'ibiganiro by'ubwenge abanyamakuru bujuje ubumenyi njyewe natangiye gukorera muri Delta ku itariki 20 z'ukwa 10 ariko umushahara wa mbere badukase imesi itanu gamko twari dukozemo imesi mike nkoze imesi 10 ngo ni ya stage ese aho dukorera abo dukorera nabo babizi neza ko badukata iyo mesi nabo barayibakata mu kubishyura icyo ni ikibazo ikindi kibazo cya kabiri nta munsi wo kuruhuka n'umwe bajya baduha iyo usibye baguha zero bakaba banakuha n'imindi mesi yo nk'itatu yo kudakora uze mu kazi ikindi cya gatatu amafaranga baduhemba umukozi umazemo igihe kinini nk'imyaka 8 cyangwa 7 bamuhemba 38 utangiye bashaka kuguha 30 cyangwa 31 wakoze iminsi yose tubwire niba mujya mugira ikiruhuko cyangwa se niba bigenda gute mu kiruhuko rero ikiruhuko batanga ngo batanga ngo iminsi 18 iyo umaze mu mwaka muri kampani ntabwo rero ku munsi ngo icyumweru umunsi umwe ntabwo bijya bibaho ni ukuvuga ukora mu cyumweru kikihereka iminsi yose mu cyumweru nta munsi n'umwe wo kuruhuka ugira bijyanye n'ubwishingizi nabyo tubwiraho gake ntabwo ntabwo batwishyuza ubwishingizi urirwariza iyo ubonye nyine byanze urasiba kugira ngo umese imyenda igire isuku kuko baba baduhaye iniforume imwe yonyine kandi ushobora no kumva unaniwe bikaba ngombwa ko usiba iyo usibye ukavuga ngo wari wananiwe cyangwa wari warwaye barakubwira ngo ujya kuzana icyangombwa cyo kwa muganga kandi abantu bose ko turwaye ntabwo ariko tujya kwa muganga itakibonye bigenda gute iyo itakibonye ushobora kujyayo uyu munsi ntukore n'ejo ntukore iminsi itatu ikaba yashira utarakora ngo warasibye aho wakoreraga barakuvanye bakahashyira undi umuntu yatubwiye yuko iyo yasibye babakata bigenda gute sibye nyine niba ukorera nk'igihumbi n'ijana cyangwa igihumbi baguha zeru ntabwo baguha umushahara niba wari kuzanira 33 cyangwa 33 baguha 38 niba warasibye iminsi ibiri cyangwa itatu njye nitwa Kingene Placide nkaba nkora hano muri Delta Security Company nk'umukozi ushinzwe ibijyanye n'imari byose n'ubutegetsi hanyuma ikigo cyanyu cyatangiye imirimo yacyo ryari muri rusange twatangiye akazi muri 2018 nibwo ibikorwa byo gucungira abantu umutekano ari gucunga umutekano w'abantu n'ibintu byabo twabitangiye muri 2018 kuvuga amaze imyaka itatu mukora itatu ine hafi aho ngaho mwaba mufite nk'abakozi bangahe mukoresha muri rusange mugiranyije yenda muri kampani yanyu bari muri 400-500 muri iki gihe kugira ngo mubahe akazi se mubahe akazi mukurikije iki kugira ngo mubangashe kugira ngo tubahe akazi rero hari ibyangombwa dusaba icya mbere cyo ni uko umuntu agomba kuba afite imyitwarire izwi haba mu rwego rw'umudugudu aho atuye mu kagari bikagaragazwa n'ibyangombwa tumutuma biba bitsinwe n'urwego rw'umurenge
tukanamutuma n'icyemezo cy'uko ategeza akatirwa n'inkiko kera bita criminal record cyangwa se extrait du casier judiciaire tukamusaba kwandika saba kazi birumvikana akagerekaho n'umwirondoro we agashyiraho fotokopiranga muntu yiwe agashyiraho n'umwirondoro w'abantu batatu bamuzi abo bantu batatu agomba kuzana indangamuntu zabo tukazifotora tukazishyira no mu idosiye biba byiza kandi iyo dufata abantu nibuze bafite amashuri kuva kuri secondaire kuzamurya hejuru yego abakozi banyu iyo batangiye akazi rero ibyo mu bagomba by'ingenzi muha kugira ngo bashe gukora bizihiwe ni nk'ibihe by'umukozi agenerwa Delta Security ni company yubahiriza amategeko y'u Rwanda ku mpande zose ibyo itegeko ry'u Rwanda rigenga umurimo rigenera umukozi byose turabibaha icya mbere umukozi arahembwa ku kwezi umushahara agomba kujyana mu rugo ibyo bita take home pay twarangiza tukamwishyurira umusoro ibyo ni itegeko ribishyiraho abakozi bacu bose bishyurwa imisoro tukabishyurira amafaranga ya caisse sociale nk'uko itegeko ribiteganya hanyuma tugatanga na biriya bya CBHI doko biriya bijyanye na mituwere uko itegeko ryarekizeho mu minsi ishize hanyuma tukabashyira muri condition z'akazi ziri favorable doko uburyo gukora akazi biboroheye bitabashyira mu ngorane no kubanga itegeko rigiye gubunimo mu Rwanda ibyo riteganyiriza umukozi wese wo mu Rwanda natwe turabyubahiriza ijana ku ijana hanyuma kuri icyo cyo gufata neza abakozi cyangwa no kuba mubaha ibigenewe byose ngo munaborohereza mu kazi kabo amakuru dufite nayo yatumye tuza kureba nuko baba ko umushahara mubahemba ari ntica ntikize kandi ngo ntano ngo nibyo by'ubwiteganyirize bw'akazi ntabyo mubakorera ntarwo umuntu abavuza sinzi icyo kibazo ko niba mukizi ko ariko kimeze oya bwo wowe wafashe uruhande rumwe rw'umukozi wakubwiye icyo gihe kuko ibyo ni ibintu ushobora kuverifya ni ibintu umukozi umwe twagaye n'abakozi bari naho baba benshi icyangombwa ni uko ibyo nkubwira ari gutyo bimeze abakozi bacu magana angahe bose bateganyirizwa muri caisse sociale tubatangira pensheni zabo tubatangira materiniti zabo umukozi wabyaye agira ya mezi atatu yo kujya mu kiruhuko cy'amezi atatu kandi tukabamwishyurira tukamwishyura nk'uko bisanzwe nyuma tugahindukira tukajya gusaba caisse sociale nyine kadusubiza ayo mafaranga n'ibintu bisanzwe nako itegeko rya caisse sociale ribivuga nta mugadi wacu uraranya n'umwe ku mushahara mubahembaga ubundi mushahara imishahara byo urumva ni ntabwo ari ibintu umuntu yajya kuvuga ni ibintu biri pirumayentere biri ari interine ariko ntabwo kampani yacu ari ihemba amafaranga make cyane ahubwo kampani yacu muri kampani zihemba neza muri iki gihugu kampani za sekurite zihemba neza turimo kampani za sekurite zihembera igihe ubu tuvugana nta kirarane na kimwe cy'ukwezi na kimwe kampani ifite umukozi umukozi urwaye azana pomidikari tukamwishyura n'iminsi atakoze turayimwishyura iyo yarwaye akazana pomidikari turamwishyura abagize ibibazo bose muri covid bakarwara covid bakagira ibibazo bya covid abo twabahaye imibyizi yabo yose muri ya minsi babaga bategetswe kuba mu ngo zabo abo twabahaye amafaranga yabo nk'aho bari mu kazi ni ukuvuga ngo ikintu kijyanye n'imibereho myiza y'umukozi hano mu kazi turacyubahiriza cyose ijana ku ijana nta mwanzi tubwira umushahara ariko batubatuye ko muhembe 35 ukwezi mu akazi ibindi bibiri bibe birimo akatebe ari iby'iki wowe nta mafaranga dukata abakozi umukozi ashobora kukubwira ibyo ashaka umukozi ashobora kukubwira ibyo ashaka twebwe tugenda tunajusta dayeri ngo ujya nkwereke kuko Delta Security itandukanye n'andi ba company twebwe tugenda dukora ajustement y'umushahara dukurikije n'igihe umukozi aba amaze mu kazi uko umukozi agenda amara igihe niko agenda agira ngo tugera tumwongereraho tugera gumatasiyo utangira kubongeza bamaze igihe kingana n'iki mu kazi oya nyuma y'umwaka ya batangire kuranga ntabwo biterwa ntabwo wavuga ko bakoze bose bahembwa amafaranga angana biterwa n'uburemere bw'inshingano za buri mukozi ntabwo maposte aramwe oya maposte ntabwo aramwe mutuye ko nta mukozi mufite cyane ariko mukuru dufite nuko izi tariki mutari mwabahemba ngo mwabahemba ku itariki 10 kugira ngo umukozi ushobora kuba yakwivumbura akareka akazi iyo minsi 10 ihombe ibyo ntabwo ariko byabimeze bavugaga ko ukwezi batarahembwa ari ukwa kangahe se ubu uku kwezi nyine kugushize kwa 11 ubwo se byaba byararenze cyane
wibuke ko twamaze kuva kwa gatanu kugeza kwa mbere harimo iminsi 3 ya weekend. Ni ukuvuga ngo kugira ngo duhembe abakozi tugomba guhuza amaliste yose yaturutse hirya no hino mu Rwanda, ko dufite abagadi hirya no hino mu Rwanda, za Gicumbi, za Karongi, za Rusizi, aho amaliste aza ku itariki 31 y'ukwezi, ku itariki ya mbere aba yahageze tugatangira kuyashyira muri mashine. Rero gukora ko byahageze kwa gatanu bigahurana na weekend, ubu turimo turabifinaliza. Ako matwira ko nta muntu arahembwa. Ibyo navuze kudahembwa ni kwa kuntu umuntu amaze amezi abiri atatu kuburengejeho iminsi 3 rero, kubera system ya weekend cyangwa iki, ntabwo ari ibintu by'ibibazo birebire. Iriya minsi 10 murenzaho se kujya umukozi ngo mu munanize naramuka agiye ayihombe byo hawe kunda kubaho. Icumi ze uruvuraga icumi yarengaho, ni ukuvuga ngo twebwe dukurutira ku itariki 30 za buri kwezi. Ntabwo wavuga rero ngo uhembye umukozi ku itariki enye cyangwa eshanu ngo hari iminsi ine cyangwa itanu buri gihe cyose uba musigayemo. No, ntabwo ariko bimeze. Ariko turi ku munani ntibarahembwa. Naho byaba ku munani, byabaye ku munani, iyo minsi umunani ni ibarirwa mu kwezi gukurikiraho. Bari mu kazi barakora bisanzwe. Iyo minsi uyu munsi nkubwira tuvugana barara bayahembwa. Barara bahembwe rwose. Mugiranyije no mushahara mubahemba se. Mugiranyije nawe n'isoko ry'umurimo kwanza aha ngaha, batubwiye ko mwege mupatana amafaranga menshi ku mukiriya, ako mukaba amafaranga make mona yabatunga bakayategamo byose bakabigashoboka. Nta mugaduzi kontra tugirana n'abakiriya bacu. N'abakiriya kontra tugirana ntiziba zinangana parayeri, ntago zinangana. Biterwa na negotiation twagize, bigaterwa na negotiation n'umukiriya yagize, ntabwo ntuze ziba zingana. Ntago umugadi yakubwira ngo kampani nkorere nkora aha naha ngo bishyura naya ku kwezi. Aho ngaho wabafasha uruhande rumwe, waba wumvisha amakuru y'uruhande rumwe kanagara byiza. Ukuri kwanyu ni ukuhe? Ukuri guhari ni uko kampani abakiriya bacu dufite na negotiation tuba twaragiranye ntabwo ziba zingana ku bakiriya bacu bose. Hari umukiriya mushobora kunegosiya bikagenda neza, ni nk'uko ujya mu isoko ushobora kugenda ukagura urukweto rw'ibihumbi 30 wajya hirya undi akaruguhera 25 cyangwa undi akaruguhera 35, biterwa n'ukuntu wanegosiye. Ariko ntabwo wavuga ko umugadi yaguhaye amakuru ngo hari ngo kampani nkorera yishyura amafaranga yanayo, yayabwirwa n'iki se? Ubwo niyo mpamvu nyine muha makeya kuko abatazi ayo bamuhaye bakiriya abantu. No, ntabwo nigeze mvuga ko tubaha make, ahubwo twebwe tubaha tubishyura amafaranga ari muri norme za ntuza ubuzima aho bugeze mu gihugu, nakubwiye ko tugenda tubyajusta buri mwaka. Ariko uko ibiciro ku isoko bimeze niko tugenda twajusta buri mwaka buri mwaka buri mwaka. Ntabwo rero ntabwo uramutse unegosiye isoko ugadegosiye isoko ukagira amahirwe ukanegosiya neza wanakwajusta umushahara w'umukozi. Hanyuma ku kigendanye n'ikiruhuko baba ko bakora iminsi yose 7 mu cyumweru ntibaruhuke, bagira ikiruhuko rimwe mu cyumweru, mutabaho umwanya wo gufura cyangwa kuruhuka. Gufura urumva niba bakora buri munsi kugera ku cyumweru nta mwanya bano gukora indi masomo. Oya, bafite ikiruhuko kimwe mu kwezi, bambere rimwe mu cyumweru, bakanagira uburenganzira kuri konje ya niwere. Mutangiye kwibara bamaze ikingana iki mu kazi? Itegeko rivuga ko umuntu wese ufite amezi 12 mu kazi agira uburenganzira kuri konje. Abo turaziba hakonje zabo turaziba. Abo konje mutagikwe bamaze umwaka. Nuvuyemo ya yuvuyemo yuvu konje ndavuga konje ni wewe. Kiruhuko cy'icyumweru. Ikiruhuko cy'icyumweru y'inyuma y'icyumweru yagifata. Ufata mu munsi umwe. Abo twaganiye bose barenze batandatu batuye ko nta numwe uruhuka ku cyumweru. Na ku munsi wo mu cyumweru nta umubaha. Ayo ni amakuru nyine abayaturutse. Bakora mbese buri munsi buri munsi buri munsi buri munsi. Ayo ni amakuru abayaturutse uruhande rumwe nawe urabyumva. Abantu batatu ku ruhande rumwe buriya. Naho abaza abantu 20. Bashobora buri wese akubwira icyo atekereza. Epfuye hari n'ikindi no kureba n'imiterere y'akazi, nabyo turabireba. Ni ukureba imiterere y'akazi, ariko ntufate uruhande rumwe wumve ko umugadi umwe nakubwira ngo akora iminsi yose. Akora iminsi yose, wakoresha umuntu iminsi yose akazabaho. Yumvikane ko nta bakozi mufite bakora buri munsi buri munsi. Oya, barakora ariko bakagira ikiruhuko kimwe mu cyumweru. Hanyuma kubirebana no kubaha poste aho bakorera, bava ko mbese mubaha aho bakorera mutitaye aho atuye, ku buryo ntabasha kubona uko atega akagero yarushye. Nanone cyangwa se udufaranga muhemba akaba ari twategesha mu kwezi kwa cyane agiye cyabona, mubaha imyanya mukurikije kiko aho ngaho. Naho abagadi bari bagerageza gukabya nanone. Niba hari ikintu cyambe kitugora ni ugushyira abagadi ku maposte. Gushyira umugadi ku iposte tubanza kureba atuye hagana. None se urugero ufite iposte Gahanga cyangwa ukagira poste Nyamirambo, ukaba ufite umugadi utahanya Cyonga, wamushyira Gahanga ukamushyira Nyamirambo akagera kuri poste gihe ki? Aho kugerageza gushaka poste iri hafi ya Gahanga, ugashaka poste iri hafi ya Nyamirambo, cyangwa ugashaka poste iri hafi y'aho hantu iyo poste iri, wa mugada akarota umushyira.
kuko natwe biratuvuna iyo tuzi ko umugada atakure tugomba kumudeployinga tukajyana imodoka isaha yo kazi yagera tukabatwamugejeje kuko natwe kuri twebwe nk'umukiriya wacu niba tworumvikanye ko umugada atangira kazi saa 12 umukiriya akabona ko saa 12 umugada atarahagera rije ikibazo kiba cyatangiye kuvuka izo kese rero tugomba kuzihandoringa kuburyo abagadi benshi batuye hafi y'amaposte yabo niyo tumuvanye ku iposte imwe tukamujyana ku yindi tugerageza gutekereza icyo kintu cyo ko ahantu atuye ni heshe abo batuye kure bo mubafasha iki ko turabatwara tubavana mu ngo zabo tukabageza ku kazi kugira ngo amasaha y'akazi ataza kubarenga mujya kwafatiwa mu ngo tubasanga ku mihanda mikuru hanyuma kubigendanye no kuzamura mu ntera mubaza mu ntera ko bamaze umwaka bakora cyangwa oya ntabwo kuzamura umuntu mu ntera ushobora kuzamura umuntu mu ntera nyuma y'amezi atatu cyangwa nyuma y'amezi ane umaze kubona uburyo akora akazi ke cyagiye kigeragezwa giteganywa n'itegeko kirangiye buryo umuntu ufite uburenganzira bwo umuntu waha umuntu promotion nkuko ushobora no guhagarika cyagiye kigeragezwa ukamusezerera kigendera ni nkuko ushobora kubona muri cyagiye kigeragezwa ashoboye akazi kurusha uko wamwifuzagaho ugahita umuha promotion ukamugiza hejuru hari kimwe twe ko bakoze ngo mubitaho mu mibereho yabo ya buri munsi ariko hari umukozi ngo herutse gufatwa muri karitsiye arafungwa mwabaca kumukurikirana ngo mubanze mumenye ikibazo yagize namunamo fashe umukozi wacyo ibyo ntabwo bibaho iyo umugadi wacu agize ikibazo akagira ku iposta yakoreraga akagira ikibazo cyangwa se akagira amakosa muri karitsiye bakaba bamufata bakamutwara departement y'operation d'operation department ni kishinzwe umunsi umugada agomba kugera ku iposta akaba adahari tukaba dufite amakosa yuko yagize ikibazo operation igomba kujya muri kuri service zishinzwe gukurikirana ibibazo by'umutekano bagakurikirana ikibazo cya wa muntu kugira ngo tuzamenye natwe kandi koko birumvikana niba umugozi yagomba kujya ku iposta isaha ikagira atarahagera icyo gihe iyo posta se twayireka ntabwo bishoboka turamenya wa muntu ari hehe byamugendekeye bite tugakora follow up cyaba ni ikibazo yagize ko kugisaba ko azakurikiranwa n'izindi nzego kugera ku byo hejuru tukabimenyeshwa noneho tukamenya uburyo tumusimbura umukozi mwaramukurikiranye nawe ya cyane twaramukurikiranye maze nk'icyumweru afunze kubera amakosa yakoze mwaje gusanga sikoze kimeze gite mwaje gukemura gute ikibazo yari afite icyo kibazo cyari mu nzego zishinzwe gukemura icyo kibazo muri make ari cyo mwakoze ntabwo twakoze ibiri mu nshingano zacu umugadi wacu wese ugize ikibazo cyaba ari ikibazo giturutse mu kazi cyaba n'ikibazo giturutse ku bwitwarire yindi yagira mu ahatuye se cyangwa mu nzira atari mu kazi nabwo tugomba gukurikirana tukamenya afite ikibazo ki byagenze bite kataje mu kazi kuri icyo nicyo cyo gushyira abakozi mu myanya cyangwa se kubashyira hafi yaho yifuza gukora hari ikintu kivuga gishobora kuba ngo kibano cya ruswa hari icyo mwamukize na ruswa muri kampani zirita security bamu cyane cyane ku bana b'abakobwa oya ruswa ari ikibazo ku bana b'abakobwa amategeko arahero kandi hari inzego nyinshi zishinzwe gukemura ibyo bibazo hari one stop center hari inzego nyinshi zishinzwe gukemura ibyo bibazo ntabwo navuga ngo umuntu yajya kuvuga ko muri delita ariho hantu hari ibibazo by'abakobwa cyangwa bya ruswa by'abakobwa hari izina baduhaye se ry'umuntu ushobora kuba abakaruswa igitsina uye ntabwo bishoboka ari byo bintu biramutse biriho antelegiyomi hari inzego zibishinzwe ku cyo umuntu ubivuga atagiye gutanga ikirego aho kigomba kuba kiri kugira ngo ni nawe mbyumvanye ntabwo nari mbizi kabisa ubu noneho rero ingamba mufite rero kugira ngo mube mwafasha abakozi banyu ibibazo bafite ibyo byose ntabwo bavuga ko bidahari ni izihe ikibazo kibaye kirakemuka ikibazo ni kapari ikaya buri muntu ntabwo wavuga ngo ni ikibazo cya rusange twebwe turi kampani ifite ukuntu yubatse ifite ibyangombwa igenderaho inzego zishinzwe kudukontorora ziradukontorora buri gihe zikaza zikareba ibyo turimo dukora ni ukuvuga ngo kuimprovinga serivisi zacu bisanzwe ariko nta kibazo na kimwe muri kampani kirimo twavuga ngo byaracitse cyangwa harimo ikibazo no ku buryo nta gahunda ufite kongera umushahara w'abo bakozi ibyo bavuga ko nyine ntacyo bamariye muri kino gihe wavuze ko mugera n'isoko ariko 35 bahembwa ngira ngo nta n'uwabitegamyeshamo ngo bayabone hari ntabwo ibyo bihumbi 35 nabivuze kuko dufite abagadi hano bahembwa muri za 50 bageza muri za 60 bageza mu 100 hari n'abageza muri 100 abo bantu biterwa n'urwego umuntu ariho ntabwo rigeze mvuga igiciro cy'ibihumbi 35 cy'umugati ntawe mu bihemba uwo kubihembwa ashobora kubihembwa bitewe n'igihe amaze birumvikana igihe amaze ashobora kuba yayahembwa ariko uko ibiciro mu gihugu bizagenda bizamuka n'ukuntu tuba tugende tunegosoye amasoko
ni nako tuzajyana imibereho y'abakozi bacu tugenda twitekerezaho tukareba twakora iki kugira ngo umukozi wacu arusheho kumererwa neza mu kazi kuko aka kazi abagade bakora n'akazi kabundanye nubwo wenda abantu bamwe babyumva ku buryo butandukanye ariko n'akazi gakomeye kandi duha agaciro tugaha agaciro ku buryo nk'ibyo twavuga byo kuruhuka ntidushobora gukoresha umuntu iminsi yose y'ubuzima bwe bwose tuzi ko ari burari ijoro yatangiye akazi saa 12 za nimugoroba akazageza saa moya za mu gitondo cyangwa saa 12 za mu gitondo ngo umuntu mushyire muri izo kondisiyo wizere ko umuntu azakubyarira umusaruro wifuza oya icyo mba mwakongera ku kiganiro tugiranye oya ndabashimiye rwose icyo nakongeraho nuko Delta Security abantu abakiriya bacu dufitanye dukorana neza iyo havutse ibibazo tubikemura mu bwumvikane nta kibazo kimwe dufitanye n'abakiriya abakozi bacu tubagerageza kubashyira muri condition ziri favorable ziri favorable ugereranyije n'andi n'abandi bantu bakora akazi nka kacu unakoze ni iperereza wazasanga Delta Security za mu masosiyete ya mbere yagerageza yubahiriza amategeko agenga umurimo mu Rwanda murakoze murakoze